buriya ndabivuga nshize amanga yishwe n'abantu babiri yishwe na komisiyo n'agatsiko kari kayoboye iriya komisiyo kandi ako gatsiko ntabwo ari ibanga n'agatsiko kayobowe na Gapangwa kayobowe na Byamungu kayobowe na Gaston kayobowe na Museveni uriya wari comptable wabo wa umoja kayobowe na Byishimo Espoir karimo n'abandi batandukanye banekindela hari n'abandi benshi abo nibo bari inyuma y'iriya komisiyo nibo Andre biraza kugora nituvuga amazina y'abantu wenda nta bimenyetso dufite muri bamwe uvuga harimo bamwe mwari muhanganye n'abakandi bari bicaye hariya ngire ngo nta n'ijambo twabonye bahagurutse bavuze barimo Gapangwa ibimenyetso by'ibyo uvuga nibi very good ni message kanze nziberekeye wenda nta kintu ndi kubahisha no babibabwiye before yuko amatora nako barabisabye baravuga ngo ni icyifuzo muzajye mureka tuvugisha ukuri buri ukuri niko kubatura iyi ni message noherereje nkomeza vice president rumva nayimwohereje saa tatu na mirongo itatu n'itandatu hari saa kuwa gatanu itariki zirindwi so ndayimwohereza yari umwanzuro reka ngo ubasomere kuri komisiyo ishinzwe amatora y'abanyamurenge ya Banyamurenge Youth Kenya impamvu gusubiza ubusabe bwa komisiyo y'amatora mwatugejejeho bw'uko umwe yakuramo kandidatire yiwe birasekeje kandi mu by'ukuri ntabwo ari ibintu byo guseka nka Gaston ndetse nawe nabonye n'abandi barabivuze ntabwo ariwe ndi kwibandaho nuko nawe yabivuze ngo ubwoko buragurishwa gute ngo nangahe ngo ninde ubugura ngo ninde ubugurisha ubwoko ni ikintu gitoya cyo kugurisha bisubiremo rwose ubwoko ni ikintu gitoya cyo kugurisha niba abirabura twaragurishwaga abirabura bagize umugabane wa Afurika bose abanyamurenge ni abantu bangana iki ku buryo batagurishwa hanyuma rero iyo audio imaze kuja hanze abantu benshi barayumva barangije bati Andre nawe aratamiye Andre nawe baramutamitse atubu nawe nyine aragiye kimwe n'abandi bose ubwo abo bandi bose yavugaga simbazi audio nayibonye ni playing ariko narakaye uyarabije kombereje niyo mbwira abagenzi bange bamunye bariho bafata amaboko hari aho nageze hamwe nkajya mbiyaka notable yari mbwira ati Andre tuzi ndoye mba mbwira ko mutaba cyangwa nawe uri mu bantu bari kutugamba kandi ni ishusho cyane cyane rwose icyo nta n'ikirengaje intego ni iki nasabye imbabazi yes reka twongere tubaye ikaze bakunzi ba Papa Legend TV twizere ko mumeze neza mwese aho muherereye hirya no hino ku isi ntabwo ndi njenyine uyu munsi ndi kumwe na mugenzi wanjye usibye umutumirwa mureba kuri kamera ndi kumwe na mugenzi wanjye n'umunyamakuru Metos wakubwira abantu kugira ngo dukomeze n'ikiganiro ze tubahaye ikaze kuri Metos TV mwese mwerereye ku migabane itandukanye nje tubwiye kubana mu kiganiro nitwa Osborne Nyamusebenge nawe ni akanyagukuru cyangwa ni aka Nyamusebenge kimwe na ba Kanyamukwego kimwe na ba Tereziya ko numva yego tumuhaye ikaze rero Nyamusebenge ntabwo turi twenyine turi kumwe n'umutumirwa Andre tuguhaye ikaze nanone ya murakoze cyane ndishimye kuba nongeye kuba turi kumwe amazina nitwa Andre ndahise nk'uko bivuze wenda kubatanzi hari abataribanzi yari ubwa mbere bambonye ntuye Nairobi ndi umunyamurenge ntuye Nairobi ndi umugabo ndubatse meze neza nta kibazo ndashima Imana uyu munsi akavura kaguye abantu babaye nk'abumva indi kirima itari isanzwe yari imaze iminsi ahubwo imvura yaratinze imvura yakagombye kuba yaratangiye kugwa mu kwezi kwa cumi ibihe bya Nairobi ni uko ibihe bimaze guhinduka ariko imvura yakagombye kuba yaratangiye mu kwa cumi ubu yaratinze niyo mpamvu ibiryo ndagira ngo byahenze byose Andre tuguhaye ikaze rero mu kiganiro ni Papa Legend ni Metos TV muri rusange ni ikiganiro turi buze gusangira twese reka mpere ku kibazo ari abantu ejo bundi si bakeya ni na benshi kuva wa munsi w'amatora niwe munsi abantu bamenya Andre no kwiyamamaza n'ibiki
ati handri kinya murenge cyaramunanishye kinyarwanda cabaye cyinshi na uzubyumva ndabizi ntagara kubyumva ndabizi kuberako ngiye navukiye muri Kongo mu karere ka Rurambo aho bita mu Marungu mpava ndu mwana mutoya mpava mfite imyaka 7 yes so nkurira mu Rwanda mpamara imyaka irenga 17 so urumva rero niho nigiye amashuri yanjye yose niho nakoreye muri company zitandukanye niho natuye niho nashakiye so urumva rero kandi buryo ururimi umuntu ntabwo amenye ururimi kubera yarwize urumenya kubera urubamo so ni ahantu nabaye n'ahantu nakuriye bituma amenye nkorera mu Kinyarwanda cyangwa se mu mvuga Ikinyarwanda ariko je ntago navuga ngo je regrette kubera ko nagiyeyo urabizi twese muri Kongo harabavuye muri Kongo mu rwego rwo gushaka ubumenyi kujya gushaka ubumenyi ahandi harabavuyeyo mu rwego rwo kujya gushaka ubuzima ahandi hari n'abavuye kubera intambara so rero twagiye twisanga ahantu hatandukanye kubera impamvu zitandukanye umuntu agakura mu rundi rurimi urabona nk'ubu muri Kenya mamaze igihe kitari gito ndavuga igiswahili kandi ntabwo nakivukiyemo nta nubwo nayo gikuriyemo ariko kubera ko ngituyemo ndakivuga so hari abantu nabibonye babigize ikibazo bavuga ngo ikinyarwanda cyanjye ni cyinshi ntago byakagombye kuba ibibazo keretse ibyo bintu umuntu wabivuga ni umuntu wenda uri mu misozi yacu iminembwe imurenge ariko nk'umuntu utuye Nairobi umuntu utuye mu Rwanda utuye Amerika utuye hehe arabizi azi neza ko abana turi kubyara biri kubagora kuvuga ikinyamurenge kubera ko ntagara ururimi dutuyemo n'ururimi ntagara rwo rurimi dutuyemo tubayemo so biragoye rero kugira ngo abantu bamenye urwo rurimi gusa ndashima kuko nzi ikinyamurenge ndacumva cyose kandi ndakivuga uko ngishoboye ndi no gukora effort kugira ngo noneho nzakivuge kurushaho ndi proud yo kuba umunyamurenge ndi proud yo kuvuga ikinyamurenge ntihagira umuntu mbese ni imyumvire y'abantu ntihagira umuntu amanota agabanuka kuri Andre mu bantu muri societe kuba wenda bamwe bashobora kuvuga bati ni umuntu mukuru kubereka adakora effort ko hari abana bakora effort hano bakabishobora nta manota wumva yavaho kuri wowe kuba wenda utazi kukivuga effort ndayikora n'ubu ngubu ni ikinyamurenge mvuga ntago nari nzi ko bavuga ngo umunyamurenge nari nzi ko bavuga umunyamurenge kubera gukurira mu Rwanda so mu Rwanda abavuga ikinyarwanda batwita abanyamurenge ariko turi abanyamurenge so urumva rero effort ndayikora ni challenge ni ubuzima bwa buri munsi kubera ko ahantu ntuye ubu ndi kumwe n'abanyamurenge nubwo atari ubuzima bwa buri munsi ariko ndabikora kandi ndi kubitoza abana banjye nta mpungenge zihari nta n'amanota agomba kugabanuka surtout ko ururimi ni urwo dukoresha urumvuga bararwumva kandi ntibinkuraho kuba umunyamurenge kuba nakoresha ikinyarwanda nubwo ntago ndi umunyarwanda ntago nita umunyarwanda nta nubwo mbishigikiye ariko mu gihe wahisanze ntabwo ari ikosa kumenya ikinyamurenge kuri mu buryo bubiri hari uburyo bwo kucumva no kukivuga wewe muri ubwo buryo bwombi kugira ngo bavuge kutazi ikinyamurenge ni ubuhe buryo udashoboye muri bwombi nta buryo ndashoboye rwose ndabushoboye ndakivuga nkanacumva abantu ahubwo nibo bajajinga ariko ni imyumvire ni kese y'imyumvire gusa kubera ko mu gihe none se ikinyamurenge nta banyamurenguzi bavuga bakabivanga n'igifaransa n'icyongereza so uburyo bw'ubusirimu so ubusirimu ni uburyo bwo gusobanura ururimi rwawe hari naho tugera rimwe na rimwe umuntu akabura amagambo akoresha so rero ikinyamurenge ndacumva ndanakivuga mu buryo bwose nshoboye kandi nubwo nta maximiza ariko hari step nibura amaze kugeraho nk'umuntu wakuriye mu Rwanda umuntu wigiye mu Rwanda umuntu wakuze ntabana n'abanyamurenge kandi bitankuraho kuba umunyamurenge so rwose ahubwo uretse kuvuga ngo ngende gushaka kukimenya n'abandi rwose ikinyamurenge ni ururimi rwiza kuwagira amahirwe yo kukivuga nge ntabwo nagize ayo mahirwe
byita ko namahirwe nabuze ariko ikinyamurenge no rurimi rwacu kandi turi very proud yuko turi abanyamurenge Andre reka noneho nubundi abakubona kuri kamera hari ibazo dushobora kutakubaza abantu bakavuga ati shigano ntabwo mugikoze neza kubera ko mutabaje Andre iki kibazo reka duhere kuri aya matora y'urubyiruko nubwa mbere ngire ngo twakiriye ugiye kubivugaho hari nibindi byabaye nyuma yabwo tugira icyo tubikubazaho biravugwa ko Andre na murumuna we ari bo bantu bisha amatora y'urubyiruko kuba yarapfuye ari ukubera Andre na murumuna we iranze Andre yego kubera iki cyangwa niho biravugwa ko Ndayisenga Andre ariyo bisha amatora Ndayisenga Andre na murumuna wanje turamutse dufite ubushobozi bwo kwica amatora twaba turi abantu b'ibihangange twaba turi abantu badasanzwe nta kuntu amatora yaba yarateguwe n'abasore b'abanyamurenge muri Kenya ibihumbi n'ibihumbi ngo umuntu umwe cyangwa abantu babiri bafite ubushobozi bwo kwica amatora ngende umuntu ki cyangwa murumuna wanje ni muntu ki twakoze turi bantu ki bashobora kwica igikorwa cy'abantu ibihumbi n'ibihumbi so hari igihe abantu bavuga ibintu atari ukubera ko badashaka batazi ukuri ari uburyo bwo kugira ngo bayobye abandi ese ubu mfite ubushobozi bwo kwica amatora murumuna wanjye afite ubushobozi bwo kwica amatora y'urubyiruko rw'abanyamurenge n'ay'umuryango aya famiye ntitwayica ni gute twajya kwica noneho y'abanyamurenge bose ubwo abagushigikiye ko ari benshi wari kuri kwiyamamaza ku mwanya wa perezida na murumuna wabo vice muvuze ko n'ubundi bavuga ko mushaka kuba mwarakodesheje bisi y'abafana bakaza hariya deni bagateza induru majority gakonta ubwo se uburyo bwo kwica amatora birababaje kandi biranasekeje nabonye barabivuze abantu benshi yaba ari abari muri gikorwa cy'amatora yaba ari abakandida yaba ari abari babashigikiye cyangwa se abantu batandukanye ngo Ndayisenga Andre yishe amatora ese yayishe mu buhe buryo abanyamakuru mwari muhari impamvu mvuga ngo birababaje kubona abagabo imfura z'umuhana abayobozi b'uturere bakuriye abanyamurenge bavuga ngo Ndayisenga Andre yishe amatora bakabivuga imbere ya kamera byatumye umuntu atekereza byinshi ese mu by'ukuri niki bunde tubanze turebe ni uruhe ruhare nagize mu kwica amatora okay reka wenda turukwibutsa no reka reka tugende buhora ikibazo cyanyu nacyumvise Ndayisenga Andre bivugwa ko wenda yazanye abantu biyo ribo bisha amatora sur base de quoi bashingiye kuki ntagaruko abanyamurenga ahantu tugeze ntago twari tugomba kuzajya tujya imbere y'abantu ngo tubabeshe amatora mu matora habaye ikibazo cha petit frère wakuwe kuri liste yitora icyo kibazo cyarabaye kiranakemuka ahubwo naje gutungurwa no kubona commission iri kuvuga ngo amatora yapfuye ngo kubera ngo ikibazo cyajemo ntabwo ariyo mpamvu yatumye amatora apfa abasaje ibu bwabo mujye kuri YouTube birahari mwebwe abanyamakuru mwari muhari abasaje n'umuntu wese uri hariya bamaze kubona icyo ko byateje ikibazo bagiye ku ruhande komisiyo n'abasaje b'abanyamurenga abagabo bakuru aba bishop aba pasteri bakemura ikibazo ravuga ngo uyu mwanya wa vice president kubera ko wateje ikibazo uvuyeho amatora nakomeza amatora arakomeza tunasaba ko baduha iminota ibiri yo kwiyamamaza kubera ko twebwe tutavuze imigabo n'imigambi imbere y'abantu barayitwima ikintu kisha amatora ndakibabwira ntago ndakibabwira haje ikintu cyo kuvuga ngo umuntu araje gutora mu ibanga ijwi ryawe urishire aho rigomba kuja mu ibanga ngo niko babiteguye babasaje biyambaje mu gukemura cya kibazo cya petit frère kandi cyakemutse amatora yakomeje abari bo banababwira ngo ibyo ntago bibaho box yitora ahantu umuntu ashirijwe arishira hari imbere abantu bose bareba ubundi niyo mpamvu yatumye amatora ahagarara
nta Andre wafashe mikoro umbwira abantu ngo nta matora nta Andre wafashe mikoro abwira abantu ngo muze ngo muve mu matora no ntago byashobokaga ahubwo babonye ko nta bundi buryo cha kugira ngo nsubize ikibazo cyanyu icyatumye amatora apfa amatora yishwe n'abantu babiri hariye ndabivuga nshize amanga yishwe n'abantu babiri yishwe na komisiyo nagatsiko kari kayobora iya komisiyo kandi ako gatsiko ntago ari ibanga nagatsiko kayobowe na gapangwa kayobowe na byamungu kayobowe na Gaston kayobowe na Museveni uri wari comptable wabo wa umoja kayobowe na byishimo espoir karimo nabandi batanduka banekindela hari nabandi benshi abo nibo bari inyuma y'iriya komisiyo nibo Andre biraza kugora ni tuvuga amazina y'abantu wenda nta bimenyetso dufite muri bamwe uvuga harimo bamwe mwari muhanganye n'abakandida bari bicaye hariya ngire ngo nta nijambo twabonye bahagurutse bavuze barimo gapangwa ibimenyetso by'ibyo uvuga nibi very good ahubwo nico kintu abantu bagomba gusobanukirwa komisiyo kwica amatora nukubera ko umukandida yarishigikiye bari bamaze kubona ko nitunatora mu buryo busanzwe Andre Ndayisenga aramutsinda mwari muhari sara yose yari yuzuye arabashigikiye Ndayisenga Andre so ahubwo no mubuntu umuntu mbere yuko avuga ngo Andre yishe amatora ninjye wakagombye kuba ndekarama kuki amatora yapfuye abantu baje kuntora nta muntu nategeye nta muntu nahamagaye kuri telefone ngo aze kuntora n'abanyamurenge bari baje kudesida kandi bahise bigaragaza ahantu bari ntabwo ari ibanga gutora ibanga nuwo watoye ariko gushigikira umuntu ntabwo ari ibanga so komisiyo ibonye ko Andre ari ufite amajwi menshi bagombaga gukora ubushoboka bwose nibura umukandida wabatambuke bwari uburyo bwo kumwibira abatora ubu bwabo barabyanze ntabwo nzi hariya muri ya sale ntabwo nzi wari buntore byagaragariye imbere ya kamera reka mbabwire rero ibyo bimenyetso uri gusaba ako gatsiko nkubwira impamvu nkita gatsiko nuko gashaka gukora ibintu mu izina ry'abanyamurenge bari muri Nairobi abasore b'abanyamurenge bikitirirwa ko ari abasore b'abanyamurenge ariko biri gushaka gukorwa n'abantu bamwe ibu bwabo baremera ko aribo bazanye igitekerezo ibyo turabyumvikanaho ngira ngo tubyemerane naho nabo barabyemera abo bose nakubwiye hari harimo gapangwa harimo Gaston emizo yajugunywe ku ruhande yabaye ikigarashi harimo byamungu Etienne harimo bari ababyishimo espoir harimo banikindela harimo ba Museveni abo nibo bazanye icyo gikorwa barangije kuzana icyo gikorwa ibu bwabo bitoramo umukandida ugomba guhagararira urubyiruko ariwe gapangwa ibu bwabo bitoramo comptable w'igikorwa ariwe espoir no ntago ari espoir Museveni harya ubwo niwe comptable w'iriya komisiyo niwe comptable w'iriya komisiyo harimo byamungu Etienne ariwe coordinateur wa komisiyo niwe nkomeza yari vice perezida na Munyantore ari perezida so uriya Etienne yari coordinateur warabibonye espoir ari umujaji Nikindera ari umutekinisiye wawe niwe batumaga wazanaga ibikoresho byose Gaston niwe wari umu MC so ka gatsiko niko gatanze umukandida niko kari gutegura bose abo nkubwiye nibo bari muri komite ishinzwe kwamamaza gapangwa nibo bayoboye groupe za WhatsApp zishinzwe kwamamaza gapangwa hari urubuga rwari ruhari rw'abasore b'abanyamurenge Nairobi iyo wavugaga nabi gapangwa bagukubitaga remove byarabaye njye nari ndiriho so urumva rero abo bantu hari umugambi bari bafite bariya mubona espoir nkomezi ukabona perezida Munyantore ukabona Claude Ndagije bariya bari ibikoresho byari biri hariya bari kubwi ubuze nkubwiye Munyantore aziho fishe z'amatora zakorewe kandi ariwe wari umukuru wa komisiyo uzamubaza ati izi fishe zavuye zakozwe gute ziriya mpapuro z'itora iriya mipira abakandida bari bambaye uzamubaza aho yavuye ariwe perezida wa komisiyo so
reality ihari ni iyihe ukuri guhari ni ukuhe bariya bafite umukandida bari bafite kariya gatsiko ari nayo mpamvu ubona byateje ikibazo niba munabyibuka neza ibu bwabo gapangwa yaravuze ngo iwe ni ari mu bavisionnaire arimo kuyamamaza ari mu bavisionnaire bazanye iki gikorwa afite impungenge yuko haramutse hayoboye undi utari mu visionnaire ngo bita inshingano zabo zitagerwaho niba ntibeshe nuko yavuze so bivuze iki rero no kuvuga ngo twebwe turicaye turatekereje ko agomba kujyaho ose ubundi igitekerezo cyagomba kubiki ko urubyiruko twibumbira hamwe tugakora komite komite rero igomba kuva mu rubyiruko ntabwo igomba kuva muri twebwe twicaye hatugategura nta nubwo ari twebwe tugomba gutekereza urubyiruko well watekereje neza ko twagira commission I mean komite ariko iyo komite ntabwo ari ihame ngo niyo yiyobora reka abanyamurenge urubyiruko rudeside ahubwo Andre warovuze ko habanje kuba hakanama ko kuvuga ko muri umuntu atagomba kuba mu bakandida kare akanama baje kubemeza baje kubivugira mu muri ruhame ko muri umuntu atari bube mu bakandida babona kuba heza iriya minota yo kwiyamamaza mubizi ko atarimo cange bari batarabivuga tubisubiye inyuma mu byukuri ibintu byabayemo hariya birababaje kandi ntago narinzi ko ngiye hari umunyamurenge ushobora gutinyuka gukora ibintu nka biriya kandi abikorera ubwoko bw'abanyamurenge impamvu mbivuga ni ukubera iki mbere y'ibyo byose yuko muri umuntu wanje abikibazo reka mbabaze ubundi mwari muhari bavuga ko abaziyamamaza ku mwanya wa perezida ari bane yari Andre Ndayisenga yari Gapangwa Bonfils Muganwa hari na Musenyeri Musenyeri baramuvuze hariya muri sala afite izina rya Musenyeri yitwa Zawadi yes ari no kuri liste kuri groupe barabyohereje urubuga rwa Siberka abantu bane mwigezemo mubona bavuga ko yakuyemo kandidatire hari bari wayiye mwigeze mwandika twebwe kuwa gatanu amatora ari bube kuwa gatandatu twara hari umuntu wabivuze mu nama y'abakandida na commission ko biri kuvugwa ko Zawadi yakuyemo kandidatire baradusubiza ntago twabiha agaciro tutarabona inyandiko none se ko hari imbere batadutangarije ngo abakandida ni batatu hasigayemo Gaston amine hasigayemo Andre na Bonfils na Muganwa Zawadi yagiye he ko no kuri liste y'itora atarahari I mean kuri ku rupapuro rw'itora ntabaruhari so ni ibintu bagiye baratekinika bakajya babizana niba barimo babona ko abantu ari ibicucu ari abantu badatekereza yes ziriya liste zakozwe ryari ntago zapuritinzwe saa tanu za nijoro bo ubwabo babwiye Petit Frere bamuhaye iriya suggestion yo kuvuga ngo akuremo kandidatire kubera ko avukana nanjye umwe muri twebwe akuremo kandidatire twabasubije saa yine izi ni message kandi nzi berekeye wenda nta kintu ndi kubahisha noneho babibabwiye before yuko amatora nako barabisabye baravuga ngo ni icyifuzo muzajya mureka tuvugishe ukuri buriya ukuri iri ko kubatura iyi ni message noherereje nkomeza Vice President ya rumva nayimwereje saa tatu na mirongo itatu n'itandatu hari saa kuwa gatanu tariki zirindwi so ndayimwohereza yari umwanzuro reka ngo ubasomere kuri komisiyo ishinzwe amatora y'abanyamurenge ya Banyamurenge Youth Kenya impamvu gusubiza ubusabe bwa komisiyo y'amatora mwatugejejeho bw'uko umwe yakuramo kandidatire yiwe so kubasubiza nyuma yo gusuzuma ubwo busabe dusanze ko umwe yakuramo ubwiyamamaze bwiwe twanzuye ibi bikurikira nyuma yo kubisuzuma icya mbere tumaze gusuzuma amategeko ya Siberka n'andi mategeko agenga kominote y'abanyamurenge hano muri Kenya twasanze nta tegeko ribuza abafite isano iryo ari ryo ryose kwiyamamaza ntari tubuze iya kabiri dushingiye kandi ku mategeko ya komisiyo n'amategeko y'urubyiruko twasanze ntaho itegeko ribuza abafitanye isano kwiyamamaza cya gatatu tumaze gusuzuma ubusabe bwa komisiyo twagejejweho kandi budakurikije amategeko y'uko umwe akuramo kandidatire yiwe twasanze ari akarengane tugiye gukorerwa na komisiyo
kandi abazatora ari bo bafite umwanzuro wo kwihitiramo abazabayobora. Icya kane, dushingiye kuri izo mpamvu tugaragaje hejuru, twasanze nta mpamvu n'imwe yatuma umwe akuramo kandidatire yiwe, ahubwo bikaba ari akarengane turi gukorerwa kubera inyungu za bamwe mu bagize komisiyo bashigikiye bamwe mu bakandida turi guhatanira imyanya. Ntago okay, urwo rwandiko usomye ni mu rwisomere ngewe mureke kubivuga. Urwo rwandiko usomye wenda nta kibazo turaza kurusharinga n'abantu kugira ngo wenda ibintu bije kumugaragara, sibyo? Uru rwandiko usomye nubwo wandikiye umuntu witwa Nkomezi. Dore message yakurikiyeho. Okay. Narambiye iyi ni ibaruwa isubiza ubusabe bwanyu nk'abagize komisiyo. Nyishikirije wowe vice president kubera ko president ndafite namba yiwe. Mwari mwabisabye ko tubibagezaho mbere ya saa yine za nijoro. So nabyohereje saa ngapi? Nabyohereje saa tatu na mirongo itatu n'umunani. Yes, dore ukuntu yansubije. Urakoze, reka nyiguhe. Yes. Gusa, wait, ni namba ya Munyantore. Gusa twe bwari ubusabe. Very good. Izindi message zande? Okay, zankomeze. Mwerekeza Munyantore se nawe? Nta kibazo, zirahagije. So, impamvu mbiberetse no kubera iki? Nta mpamvu yo kugira ngo tuze kubesha abanyamurenge hano. Ibi ni ibintu byabaye kuwa gatanu, saa tatu na mirongo itatu n'itandatu. So, urabona ko aravuze ngo bwari ubusabe. Kuwa gatandatu amasaha 12 atarashira liste zaje zaraye ziprintinzwe, ntago zari ziriho iranze Andre, ubundi yari yakuweho ryari? Ni ukuvuga na mbere y'uko babidusaba bari barangije kumukuraho. So ibyo nta kibazo kirimo. Icyo ikibazo cya iranze Andre cyari cyakemutse, bari basubitse uwo mwanya. None se ni ukubera iki ko bari batubwiye ngo tuzatora ku mugaragaro hariya buri muntu wese abireba? Ni ukubera icyo abantu indobo barimo barwana no kuvuga ngo ijye mu kindi cyumba utore? Ubundi ninde wari kubwirwa n'iki ko ngiye mfite impapuro zingahe zo gutora? Ko ziriya mpapuro utari uzaho bazikunga. Wari kubwirwa n'iki? Nta muntu n'umwe wari uri mu cyumba. Baravuze ngo mugende murebe icyo cyumba mubone ko kiri empty mugaruke. Umuntu azajya agendamo wenyine uzi ziriya mpapuro hari haprintinzwe umubarungana iki? Bari babaza abantu baje gutora. So ubwo nibwo buriganya bashaka kubishyira kuri Ndayisenga Andre. Ukibaza kubera iki ko ngewe ntarwaniraga ubuyobozi? Twasabye mushire hariya abantu batora utsindatsinde, niyo mpamvu wasobanura uri umuyobozi wa komisiyo yatumye amatora ataba? Niyo mpamvu watanga shyira indobo hariya abantu batore tubare kandi hari abantu babajya inyuma ku mirongo. Iyo sisiteme ntibaho. Kuki bitakozwe mu rwego rwo kugira ngo baganye umwanya? Ni ibintu byari byapanzwe, babona ko ibyo bapanze siko babiteguye. Baje bazi ko biroroshye abantu bose mbere y'uko amatora aba. Abantu bose mwarahoraga kukubwira ati umukandida uri butambuke arazwe. Ariko buriya abanyamurenge tumaze kujijuka. Abanyamurenge ntago turi abantu twarize, abasore ba Nairobi bo bari imbere cyane rwose, ntago wapfa kubacenga uko wishakiye rwose. N'ikindi gihe bazanategura n'andi matora, bamenye ko abantu ntago ari ihene ushorera zikagenda. Reka nkomeze. Yego, komeza. Muri ya minota babahaye yo kwiyamamazamo, uriya petit frere wawe yagaragaye avuga ko batagomba kumutsinze mwembi, warakoramo kandidatire yiwe ariko yatsinze. Buriya kare yasaga kino mwari mushaka gukina abanyamurenge? Ntago kare yari agakino, kubera ko iwe cyari icyemezo ku giti cyiwe. Yarababwiye, baravuze ngo impamvu bashaka kumukuramo ni ukubera ngo ndamutse nsinze nawe agatsinda, ngo byazajya bibanza kuba inama ya famiye kurusha ko biba inama y'ubwoko. Iwe arababwira ko niba ariyo mpamvu muri gutanga arizo excuse, nidutsinda turi babiri nta wari uzi uri butsinde mu by'ukuri. Byari gushoboka ko twari gutsinda turi babiri cyangwa tugatsindwa turi babiri cyangwa umwe agatsinda. Mu gihe nsinzwe ko nari mpanganye n'abakandida babiri bakomeye, Muganwa na Gapangwa. So mu gihe nari gutsindwa we agatsinda, kuki bumva ko bagombaga kumubuza ayo mahirwe? Arababwira ati niba ari iyo mpungenge mufite, ari izo mpungenge,
nimutsi nidutsinda turi babiri nge uri bunkurikire ndamu arafata umwanya noneho izampungenge mwari mufite zuko biri bubye famiye unkurikiyeho ntago ntasano dufitanye mu barindi bakandida bari basigaye so araza gutambuka ntagaraga kino yari sorisa ahubwo yarabahaye nabo nibana yumva nk'abantu bari flexible bashaka gukemura ibibazo ahubwo batsimbarara kuri bya bintu barashaka umuntu wabo kandi ntagaribo iyi bintu byagiye mu matora reka abadeside badeside mwebwe ibyo mapanze mugende mu planning ibindi uti rero ibyo byose birahurira he n'amagambo ati ashaka kugurisha ubwoko ibyo byose ni inyungu zanyu murashaka kugurisha ubwoko n'amagambo wavugiye hari imbere birahurira he nibi byose kugurisha ubwoko gute nabonye n'abantu barabivuzeho bitandukanye ari n'abantu ahubwo nagiye kubona kuri social media ngo si ubwo kubone ngo bwagurishwa ngo abantu ngo ntibakajye bapfa kujaho ngo bavuge ibintu bitabaho ngo kubera ngo bahawe akantu sinzi niba ngo bahawe babonye akanya cyangwa iki mubabihakanya Gaston n'abarimo mu kiganiro twakoranya ati ntago gute ubwo kurabugurisha ngaho urabugurisha gute birasekeje kandi mu by'ukuri ntago ari ibintu byo guseka nka Gaston ndetse nawe nabonye n'abandi barabivuze ntago ariwe ndi kwibandaho nuko nawe yabivuze ngo ubwoko buragurishwa gute ngo ntangahe ngo ninde ubugura ngo ninde ubugurisha ubwoko ni ikintu gitoya cyo kugurisha bisubiremo rwose ubwoko ni ikintu gitoya cyo kugurisha niba abirabura twaragurishwaga abirabura bagize umugabane wa Afrika bose abanyamurenge ni abantu bangana iki ku buryo batagurishwa kugurisha ntago ari bya bindi ngo muze mu mpe miliyoni 10 batware kugurisha ni ukugambanira ubwoko ubigamije mu nyungu zawe zitari inyungu z'abanyamurenge reka mbaho urugero uyu munsi ndi gukora igikorwa kinzanira inyungu nka gikora mu izina ry'abanyamurenge kandi kigomba kuzanira inyungu z'abanyamurenge ndi gukora iki ndi kugurisha ubwoko ndi mu bucuruzi I mean business gukora nkoze igikorwa citirirwa abanyamurenge ariko kabari ngiye ukibenefitinga ngenyine ari ngenyine ukinjiriza ndaza kubisobanura neza urabarira kurira ku muntu ubwo ntago uri kubagurisha so urwo ni urugero rumwe uyu munsi intambara iri muri Ukraine Lewandowski Russia iri kurwana kugira ngo ifate iriya miji iyigarure kubera ko yagurishijwe n'abanyapolitike babanjirije IRSS mbere yuko isenyuka muri za 1978 kugeza muri 1998 narimo so ni ukubera iki kuriya impamvu ubona byateje ikibazo bizamura umwuka ni ukubera navuze ikintu kiri sensible mu kuvugwa ukavuga uyu munsi uramutse uvuze ikintu kiri very sensible hano muri Kenya kamera zose zaza kukureba ibinyamakuru byose byakwandika kandi ari ikintu gihari hano muri Kenya hari abana b'abanyamurenge bafatwa bashishikarizwa kujya gutabara kimwe n'uko twese tubikorerwa cyangwa se tubikora gushishikariza ubwoko gutabara igihugu cyacu ariko hakaba abantu bamwe babiri inyuma atari inshingano atari badashishikajwe no kujya ku bwoko bujya gutabara ahubwo kubera ko bahawe indonke ugasanga abana b'abanyamurenge bari kurwana mu ntambara za North Kivu ntabo muzi se hano gidurayi ntabapfakazi bahari abagabo babo bagiye gutabara bisanga bari kuri front line muri North Kivu aribo bari kuraswa bambira nta biriyo by'abahungu batandatu hano baguye hano Nairobi bishobora kuba ari amakuru ariko wenda baragiye mu bundi buryo kuko bivugwa kwinshi bishobora kuba barayobye bamwe niko bavuga abandi bavuga ko bajanwe nta makuru afatika wenda mu buryo twavuga ngo turashingira kuri iki aho rero niho aho wakagombye kwibaza aba babanjirije ko bagiye bagerayo abaje nyuma yabo ko bagiye bagerayo kuki bariya batayobye bayobye inzira yo kuja ruguru bisanga muri rucuro ariko umuntu nabivuga ngo yakoze amahano niko kuri niyo reality ese niba babona ko nge nakoze amahano ndi umunyamurenge dufite komite y'abanyamurenge ya Siberka dufite Shalom amatorero kuca abagabo batampamagaye bambwira ati Andre kucuja gutukisha ubwoko igihari niki hari bamwe bari gufata inyungu zabo ku giti cyabo bakaza bikikije ubwoko bwacu
rimwe na rimwe bakagambanira abasore abo ngabo ntago ari ubucuruzi abo ntago ari gucuruza ubwoko bari gucuruza abantu mu izina ry'ubwoko iyo bari abana baza kugenda urugero ari abarundi cyangwa ari abagande ntago ari kuvuga ngo nta n'ikibazo cyari gihari ariko abana bagiye gutabara ruguru none se reka nkubaze abantu bari bari muri iyo nzira muri iyo trace yose ninde uri responsable wabyo umuntu ariko kubera ko mvuze ngo abantu bari kugurishwa hari abantu bari kutugambanira nuko bera ahubwo ni nazo mpungenge mfite kari ya gatsiko ako nakubwiye mfite impungenge z'uko karashaka gufata ibikorwa by'urubyiruko rw'abanyamurenge kabyiyitirire gakora ibiri mu nyungu zabyo tuzanisanga ahubwo noneho abasore twavuye mu murongo wacu wa kinyamo nta nishaka ry'ikinyamurenge tugifite nta nishaka ry'ubwoko bwacu dufite kubera ko twatanzwe na bamwe none sabo ngabo baramutse bafashe turamutse dushizeho komite igamije inyungu zayo igasanga ubwoko yabushize mu nyungu z'abantu ku giti cyabo ntago izo ari inyungu ntago ubwo ari ubucuruzi ntago ari e-commerce isanzwe de money y'amafaranga ubucuruzi ni igihe uri gukorera indamu yawe witwaje cyangwa wishingikirije ubwoko runaka cyangwa abantu runaka abantu baravuga ngo ntibagurishwa none se human trafficking ni iki ntihari interpol ntihari ishami rya interpol rishinzwe kurwanya icuruzwa ry'abantu uyu munsi abongereza bafite icyo kibazo abantu bari kugurishwa bakinjira mu bwongereza so ibyo rero abantu babyumvise nta ahubwo wakwibaza kubera ikubundi ibi biba kuki none ni ikubundi yaragamije kuvuga icyo nari ngamije kuvuga ni iki abantu ntimuze kudufata kubw'inyungu zanyu mwebwe aba bantu bari gushaka gushyiraho ubutegetsi butavuye mu bushake bw'urubyiruko rw'abanyamurenge kubw'inyungu zanyu mudashobora gusobanura mwananiwe guhuza mwebwe urubyiruko mwebwe muvuga ngo mwazanye igitekerezo ubwanyu mwananiwe guhuza ariko muri kurwanira inyungu so murashaka kudufata mudushire mudushore mu nyungu zanyu mucuruza ibyo mucuruza ariko mwitwaje inyungu z'urubyiruko rw'abanyamurenge that is it ko numva biguteye impungenge cyane nkaho wenda hari ibindi bintu kuba wenda perezida runaka yatambuka abakuriye komisiyo bari hano muri Kenya ba sekretari bari hano muri Kenya ba chairman bari hano muri Kenya baracuruza abantu gute uri hano muri Kenya amafaranga yakoze hariya ni contribution y'abasore gutyo ubucuruzi buri turi hano twese muri Kenya ubuzima bwa hano urabuze twe kubijyana mu bucuruzi twe kubishyira mu bucuruzi gusa ahubwo tubanze turebe niki kibyihishe inyuma icyo rero kibyihishe inyuma nicyo kiribuze guhinduka ubucuruzi turebe se ni ubucuruzi bw'abantu ku giti cyabo cyangwa ni ubucuruzi n'ibihuha gusa bihari ngiye kuguha urugero ukomoje ku byo kuvuga ngo ibikorwa byakozwe hariya ni contribution z'abanyamurenge bande bangahe angahe group kandi nawe ngira ngo yiriho group y'abasore ari contribution list yagenda gihanyura ngende ubaze mu 7 u comptable yakira amafaranga angahe none ubare depenses zakozwe hariya so kiriya giko isale ya Nairobi Christian nangahe kuyikorera mu event n'amadorari 400 yes so ibyo si 140 by'amashiringi sonorisation décoration n'amafaranga angahe imipira ya abakandida n'amafaranga angahe teranye amafaranga yose ese uratekereza ko ubwo bushobozi nibwo bwavuye muri biriya 112 ngahe so icyo rero nicyo kikwereka nicyo ahubwo giteye impungenge iyi finance mu bundi yavuye he muri make ntiwemera ko ari abantu bo muri Kenya babikoze amafaranga yatanzwe arazwi arahari ari ku rubuga n'uyashaka kureyamenya unakore na depense zakoreshejwe hariya ni ibintu biri bidahuye aya ku byinshi uri 10 so niyo mpamvu nkubwira ngo noneho niyo mpamvu babonaga batsimbararaga kuvuga ngo harajya haba ngaba serutu kubera ko hari ibindi bintu byihishe inyuma twebwe tutazi kandi bitari binakwiriye n'abanyamurenge tutagomba kwemera reka nguhe urugero ni gute ushobora kuvuga kariya gatsiko reka nkita gatsiko kubera ko ni groupe y'abantu ibo ubwabo bashinja siberka ngo yananiye gutegura amatora y'urubyiruko gutegura amatora y'urubyiruko byananira ndi mu by'ukuri reba ikiriyo tujya dukora hano cy'abanyagatumba reba ibiriyo cyangwa imanza siberka igica hano wazigiranye n'amatora amatora ikanisa ry'abanyamurenge ni ubuntu
bari guhera wakwishura amafaranga 2000 gusa amadorari 20 nta impapuro zo gutoreraho na amashiringi 500 so budget y'idorari 50 irahagije gukora amatora y'urubyiruko ariko ni gute mujya kubihanika mukabishira muri budget z'amadorari 2000 so nabyo ubwabyo abantu bakagombye kubitekereza nizihe nyungu ubundi zibiri inyuma ninde muntu ufite ubwo bushobozi bwo kuvuga ngo ngiyewe ndumugira neza ntanze amafaranga ya naya mukora iki gikorwa niki so rero ikintu gihari nakubwiye ngo impungenge mfite niki hari kare agatsiko kumva ko hagomba kujaho ubuyobozi kandi bakumva ko ubwo buyobozi ni bujaho nibo bagomba kubuyobora ni nabo bagomba gukorodona buri kimwe cyose ni gute uzana igitekerezo ugatanga umukandida ukaba umuyobozi ukaba umubitsi ukaba umu MC ukaba umu technicien hanyuma warangiza ukabyitira abanyamurenge impungenge zihari nuko barashaka gukora ikintu aya matora mbere nkiyajamo ntago narinze ibyo aribyo maze kuyinjiramo nibwo namenye neza ni ibiki biri what's behind niki kiri inyuma yabyo bumva ko bari barashaka gukora ibyabo by'agatsiko mu nyungu zabo kugita cyabo ndabivuga nshize amanga nabo bwabo barabize ntago ntawe ndi gutinya ntawe ndi gusebya mu nyungu zabo kugita cyabo ariko bakabyitirira urubyiruko rw'abanyamurenge jewe ntago ndwanira ubuyobozi ntagira umuntu ubyumva nabi nikimenyimenyi buriya nuko ahubwo haje kare yakavuye mbere y'amatora hari abakandida negereye ndabwiye ati njewe abakandida bari hariya ntabwo bayiramutse babaye abayobozi I'm okay with them nkuramo kandidatire yanjye ugende ubaze Sultan yari mu mwanya wa secretary ubaze Muganwa yari ku mwanya wa president ubaze Muhire yari ku mwanya wa vice president so abo bose nababwiye ati ngiye gukuramo kandidatire hasigaye bonne chance barambwiye ati byihorere ni unabikora nibura ntago ari twabikoraho wabikora hariya imbere so ntago ari ubuyobozi narinde mu ndwanira ariko ikintu cyaje kuntungura n'ukuntu hari ibindi bibyihisha inyuma hari abantu bumva ko bagiye gukora ibintu mu izina ry'abanya okay bazabikora ku giti cyabo ariko babyitirira abanyamurenge no niba ari iby'abanyamurenge mureka abanyamurenge urubyiruko badeside bakora ibintu byabo ku giti cyabo emizo ubwo ubwabo yarabyivugiye hari abantu bavuga wenda ngo ndi kumwe na emizo cyangwa iki emizo sindanahura nawe by the way nta nubwo ndamubona face to face mubona kuri social media ariko hari ibyo avuga sometimes it makes sense kumva wabihuza koko ukabona bifitanye isano n'ibikorwa twiboneye abanyamurenge mwabonye mwe bw'ubwanyu media mubivuge mubigaragaze ntabangariri hari hanyuma Andre waruvuze ko aya matora ndakeka ko hari munsi ya Siberika kuko n'ubundi bakomeje kubivuga hakaba harajemo agatsiko k'abantu barindwi hejuru ya Siberika na hejuru y'ako gatsiko k'abantu barindwi hari abandi bari hejuru yabo se bakordonare aya matora aba bantu aka gatsiko reka nkwereke ibo bwabo gashinja Siberika twakoze inama wenda sinzi ko mwabibonye ibo bwabo batubwira ko bari bavuga ngo nibo banyira umushinga cyangwa nibo banyira igitekerezo bavuga ko Siberika yananiwe gutegura ngo amatora y'urubyiruko Gasto yarabivuze ntabwo yavuze ngo Siberika niyo yishe amatora ntabwo ari we watangaje iki gikorwa ku mugaragaro nk'aho ari we wari perezida wacu nka Gasto ariko ntabwo ari umuvugizi wa team cyangwa coordination yes nta kibazo well yabivuze nka Gasto ariko Gasto nde Gasto waje wahamagaje press conference avuga iki gikorwa nka perezida we wari uhagarariye iki gikorwa mbere yuko gitangira sinzi uburyo yaje kuvamo so none ashinja ko Siberika yananiwe gutegura amatora warangiza ukibaza ibahaye uburenganzira bwo gukora amatora nonese yaje kongera kwica ibintu byanyu gute aya ni amatiku bidakwiriye abanyamurenge ni amatiku ibintu byo gushaka gufifika fifika bidashoboka reka mbahe urugero nk'ubu hari ibaruwa twanditse abakandida dusaba inama na komisiyo twebwe twari twayisabye ko iyo baruwa tuyandikira Siberika ikadutegurira amatora abo twari turi kumwe benshi barabyanze bamwe bari muri ako gatsiko barabyanze ati Siberika naniye gutegura ahubwo mureke twandikire komisiyo tumenyesha Siberika it's okay
nta kibazo niba mushaka ko tubura urubyiruko rwigenga it's okay ntacyo bitwaye tumenyesha Siberica ariko se niko ubundi reality niyo neza ko tumenyesha Siberica kandi tuvuga ngo na amatora y'urubyiruko rw'abanyamurenge kandi ruyobowe na Siberica bimwe mwavugaga mbere ko muri under Siberica muzakora muri Siberica muzakora na Siberica bizaba bivuyemo nkurikije ibikubiye muri urwo Rwanda kumaze kuvuga nakubwiye ngo ni nka yamaroyobera matagatifu yamaroyobera matagatifu ni ibintu bicanganyitse ntumenya niba aya matora azakorwa na Siberica azakorwa na komisiyo azakorwa na gatsiko azakorwa na bakandida ni ibintu biraho Andre ibintu urimo kuvuga birasa nkaho ejo wundi mutahanye handshake kandi mwarahanye handshake mukemura ibibazo muri mu nzira y'ibibazo ariko inzira ndi kumva ukirimo ni nkaho ari kwakunda umwe agenda kuri yundi kushoto muri cari kumwe ese inama mwakoze amatora ni ryara zongera be cyangwa ubu ngubu ni chaque pourso handshake abana babyumve neza niba ari handshake muvuga yo gusuhuzanya yarabaye ariko niba ari handshake muvuga yo guhuza imirongo cyangwa se guhuza kwa bakandida nta nubwo bizanabaho ntago ngiye nkeneye undi muntu kugira ngo duhuze abe perezida cyangwa ngiye perezida nimbona ko ngenda keneye kuba perezida I mean ndashoboye kuba perezida nta nubwo ari nanje ubigena ngiye nicara ubwanye nkakora consultation nkabona ko mu byukuri nta bushobozi mfite bwo kuyobora abanyamurenge mu gihe bantora ntago nzajya kwiyunga n'undi muntu nta nubwo nzajya kubwira undi muntu ngo aze twiyunge icyo gisobanuke gapangwa n'umukandida ku giti ciwe nanje ndi umukandida ku giti cyanje namuganwa n'umukandida ku giti ciwe so buri muntu afite imirongo yiwe cyangwa se imigabo n'imigambi yiwe yitwaje kugira ngo ayobore urubyiruko ntekereza ko njyewe nta nubwo ari ntekereza ko ubundi niko biri njyewe na gapangwa nta kibazo dufitanye sincerement ndavugisha ukuri nta kibazo mfitanye nawe ni umuntu ntazi utanzi twamenyaniye mu gikorwa cy'amatora so ntitwigeze dutukana turanavugana kuri telefone rwose turavugana kuri telefone nabiprovinga nabibereka kandi nta kintu cyo gutukana turanasuhuzanya waramutse mumeze mute neza ariko afite ubushobozi bwe nkagira ubwanjye muganwa akagira ubwiwe so ibyo rero niba duhagurutse nk'abakandida kandi ntabwo ari twe twishizeho komisiyo yari yashizweho nubwo tutazi uburyo yagiyeho ibyo nabyo ubundi ni ikindi kibazo ariko twaremejwe kandi nayo yaremewe so icyari gisigaye rero mureka abanyamurenge bamenye ninde ubakwiriye ninde bifuza twese turashoboye n'abandi bataje barashoboye ariko bagomba guhitamo umwe kandi akaba umuyobozi ntabwo ari umwami ngo azavapfuye ni imyaka ibiri undi akaza akajaho so nta shari njyewe mfite ngo yaba umuyobozi ahubwo icyo ngende kuvuga ni uko umuntu wese utegura amatora yakongera akemera ko ibi bigomba gukorwa mu bushake bw'urubyiruko n'amahitamo yabo reka ubikomereze hamwe n'ariya amafoto twabonye nubwo utavuga ko ari handshake ariko byanze bikunze mwaricaranye mwicaranye rero mugiye gutanga umurongo w'iki mugiye kumvikana kuki mwageze kuki muri make twaricaranye hari tariki 18 z'ukwezi kwa 10 muri uyu mwaka twese abakandida keretse abatarabonetse tuganira ku mpamvu amatora yapfuye abakandida bo ubwabo bavuze ko atari Andre na Ndayise na Iranzi bishe amatora so nibura abo ngabo barabyemeye tubona ko byishwe n'imitegurire mibi ya komisiyo so dusaba ko turaganira turiyunga tubona ko nta kintu dupfa mu by'ukuri niba hari umuntu wakomerekeje tunasabana imbabazi twebwe ubwacu niba hari uwo nakomerekeje cyangwa hari uwankomerekeje nta kibazo dupfa twese ni ishaka ry'ubwoko dufite twumvikana ko igikorwa uburyo amatora y'irandi yakorwamo ibyo nibyo ahubwo hajemo ikibazo njyewe nasabaga ko byakorwa na Siberica n'abandi nabo bamwe twari duhuje uwo murongo abandi baravuga ngo ahubwo reka duhamagare komisiyo dukore inama
turebe niba habaho gusesa komisiyo cyangwa se komisiyo iri bufate izo nshingano igategura amatora noneho bikamenyeshwa na Siberka. So birangira hanzuwe ko ntago mvuga ngo sinemere imyanzuro kuko ibyabaye mu nama ari nyirimo ntago ngomba kujyaho mbivuguruze ntago naje kubivuguruza. Twanzura ko tujye kwandikira komisiyo tuyisaba inama. Komisiyo iriya n'ubundi iriya yari iriho okay iriya yari yoboye amatora niba ruwa yaragiye nanabaririje yageze kwa Munyantore perezida wa komisiyo. So dutegereje iyo nama. Iyo nama nayo hazavamo indi myanzuro. Nabo ni abagabo natwe turi abandi bagabo. So aho ngaho rero niho nakubwira ngo from there niho umuntu yamenya what's going forward. Muri iyo nama sinzi hari audio yawe yagiye hanze. Abantu bose barayumvise n'ibi nabangombwa wenda turaza kuyiprayinga. Uyu munsi nta ikintu cyose gifite ikimenyetso turagishyiraho, ikitagifite ntitukivuga. Audio yawe yumvikanye Andre ari gusaba imbabazi. Birumvikana mu cyicaro mwari murimo, wari urimo gusaba imbabazi wenda abo mwari mwicaranye cyangwa se abandi bantu muri rusange. Hanyuma rero iyo audio imaze kuja hanze abantu benshi barayumva, barangije bati Andre nawe baramutamitse ati ubu nawe nyine aragiye kimwe n'abandi bose. Ubwo abo bandi bose yavugaga simbazi, audio nayibonye ni playing. Kitendelele yuko zasa imbabazi, awona komerekeje batabizi ninyo yuhura n'ibitutsi kurusha bya jambo rya kose. So umbasaje imbabazi yamu wungereje aho wese njyewe ntari wongere. Okay uti ndasaba imbabazi. Imbabazi rero warazisabye, niwe wirikodingaga? Icyambere iyo audio nanjye narayumvise birantungura, ariko menya ko ahubwo ya nama ntabwo yari igamije ubumwe n'ubwiyunge, wari umukino abantu bari wari umutega abantu bari batezwe. Hari n'umukino barimo bakinwa wenda tutabizi bya bindi nakubwiye ngo hari ibindi biri inyuma bitegurwa abantu batabona. Ubundi muri kamere yanjye njyewe iyo nakoze ikosa kote fore yanjye nsaba imbabazi, ntabwo nyangira isoni zo gusaba imbabazi kandi nta nubwo nyansaba imbabazi zo guca ku ruhande rwose. Nsaba imbabazi mbikuye ku mutima, umbabarire cyangwa se ntumbabarire ariko njyewe umutima wanjye ndawoza. Ni iki gikorwa ari ko sabira imbabazi? Nibyo nshaka kugeraho. Iyo audio bari kodinze Ndayisenga Andre wenyine, chose grave bana recordinga muri umuntu wa Ndayisenga Andre iranze nuko wenda utayiplayinze yose. Nayirimo hano? Yes nayirimo aho ngaho. Yeah so mu bantu twari abantu 10 hafi 20 kwese twahereye ku murongo. Nge naje gusaba imbabazi ndi mu banyuma, buri muntu agahaguruka agasaba imbabazi. Mu by'ukuri hariya uriya munsi kubera amafuti yakozwe uburakare bwarazamutse kuri buri muntu wese, ku bakandida, ku ba commissioners, ku baje gutora, ku banyamakuru umwe bw'ubwanyu n'abasekirite banze b'abanyakenya bari barakaye. So urumva rero iyo umuntu yarakaye arijya avuga akayoborwa n'amarangamutima rimwe na rimwe noneho kaza kwigarura ubwawe. So nabasabye imbabazi ati amagambo navuze wenda ashobora kuba hari abo yakomerekeje, uretse n'aba kandida hari n'abanyamurenge nabo yaba yarakomerekeje. So kubasaba imbabazi nta gitangaza, ariko ntago nasabye imbabazi ngo nakoze amakosa ngo nishe amatora nk'uko babivuga, ngo ndasaba imbabazi gapangwa, ndasaba imbabazi muganwa, ndasaba imbabazi komisiyo. No nakoze niba hari amagambo navuze cyangwa se ibikorwa nakoze, niba hari uwo byakomerekeje ambabarira. N'ubu rwose ndabivuga imbere ya kamera, hari uwo nakomerekeje ambabarira, ariko ntabwo bivuze ngo birakuraho principe zanjye. Mu buzima njyewe ntabwo umuntu ashobora kurengana
ndeba kandi hari ico nakora ngo ndeke kugikora ntago bibo niba hari ikintu umuntu ari gukora arenganwa ubundi twakagombye kuba tumeze gutyo ntago wakagombye kwemera ko umuntu arengana hari ikintu ushoboye gukora cyo kumurenganura gikore bikunanira ko nibora wakoze icawe part yawe wa playing so rero yari bari batubwiye ko ari reconciliation ariko kari agatego niba ari uko byaje kutaning out bi hajemo ku recording bamwe none se nk'ubu wakoze ko gapango yasabye imbabazi record iyo iri he ntago tubyemera kubera ko sawa ntago mubyemera muzamushake mumoze se wasabye imbabazi hanyuma navuga ko atasabye imbabazi ntacyo ubwo ngenza abambaye umubeshi cyangwa se abantu bose abakandida ukuyemo muganwa utarabonetse n'umukobwa witwa Milliardaire na Rora nibo bonyine batabonetse mugende mubaza abandi bose ese mwasabye imbabazi niba uvuga ko nta njyewe mbesha nzaza gusaba imbabazi abanyamurenge ariko buri muntu wese asabye imbabazi ahubwo kubera ko ari ibintu byari byapanzwe barikodinga njyewe bongera bajya kurikodinga Petit Frere okay ntago nzi papasi yabo uwabikoze n'ubushake bwe nta cyaha nakoze nta muntu natutse gusa njyewe hari ikintu mparanira cyangwa si ntago njyewe mparanira kuba umuyobozi w'abanyamurenge w'urubyiruko rw'abanyamurenge nari niyamamaje nimubona ko hari ubushobozi mfite mubintorere niba ntabwo mubona nta kibazo ariko noneho nuko ibyo twebwe twibwira ko ari amatora yari imikino turi gukinwa byaravuzwe mbere ahubwo none uriya munsi barabikonfirima ntago mwaje abantu bari kuvuga ngo amatora yararangiye ngo komite yarangije kujyaho ntago byo mwabibonye muri social media nasini hari ahubwo iyo tutaza kugira imana ngo babyice bo ubwabo ntabwo byari bigiye kuba nkuko bari babivuze abantu koko so nicyo nta gusa ariko abanyamurenge tumaze kujijuka ruto ni uje uvuga ngo ojinga wamesha Kenya abanyamurenge twarajijutse mbere twari kubera wenda ubuzima abantu babagamo twarajijwaga ariko ubu ngubu twageze ahantu tutakijijwa rwose ni gake wajijisha abanyamurenge ubu uyu munsi buri muntu yavuze wese bisaba ibimenyetso bihagije kugira ngo umenye ko ari kuvuga ukuri kubera ko hari undi uzuza akavuguruza ibyiwe nawe akamavuga gutyo biravugwa ko Andre ari amatora baba abantu barabizi ibintu byo ngo tuciri yahirya ngo tugire guti ibihaye bivugwa tuzuza tubivuga uko bihaye bivugwa ibitaye bivugwa nti tuzobihimba biravugwa ko ari amatora bije yakoze hariya ari bije ya mahoro peace association ikorera muri Amerika kubera competition bahoramo na mitualite tutari bwinjiremo ngo ushingiye kuko ntituri muri Amerika turavuga ibyabereye hano bacinyuma baha Andre amafaranga na murumuna we kugira ngo aburizwemo igikorwa ibyo simbihimbye biravugwa Andre uri mitualite ayo mafaranga ndabizi wenda kubyemera wenda niba warayafashe biragora ariko ahanukuri twavuze ko ikiganiro turi bugiye kuvuga ukuri baguhaye amafaranga cyangwa nti baraguha ari kuri mitualite usoreje ku ijambo ngo turavuga ukuri njyewe ntago ndi bumere nka babandi bavuga ngo bashaka kuvuga ukuri bagashukira ndakuvuga uko bivuze byaravuzwe bivugwa ko mahoro iri gufinansa iki gikorwa ntago njyewe mbizi ntago nabihagaza byaravuzwe yes bavuga ko mitualite nayo yaciye inyuma ijya gukoresha Andre Ndayisenga kugira ngo yice amatora ariko niyo mpamvu nari mbabwiye mu kanya ngo ubujije bumaze gucika ku kigero cyo hejuru hano mu banyamurenge ntago njyewe ndi buje muri mitualite nta nubwo ndi buje muri mahoro ni association ntabwo ndi umumambure w'imwe muri izo association kandi ni association zemewe zifite ubuzima ibyangombwa bibemerera gukora ntago ari icyo kintu ngende bujeho ahubwo abanyamakuru ntago mushinzwe gutangaza amakuru mushinzwe no kuyatara ndetse no kuyasesengura muzagende mukurikirane bije yakoreshejwe hariya muri aya matora kuva umunsi w'abakandida bakora interview bemezwa kugeza uriya munsi muzarebe aya mafaranga hanyuma mubihuze n'amafaranga yatanzwe mu banyamurenge ba hano umwe bwo bwanyu muza balancing umuntu ko ari balance zidahuye ntago ari ibintu ntago bi balancing so rero umuntu waza akavuga ngo ni mahoro
nje ntago nahamya ngo mahoro yateye inkunga aya matora ariko umuntu wabivuga akaza ari kubeshera mahoro bya ico kinyoma cyasa n'ukuri cyakuyambika uruhu rw'ukuri kubera ko ubushobozi bwari buri muri ari amatora ntago ari bwo bushobozi bwavuye mu banyamurenge ba hano muri Nairobi so bivuga keretse ari abantu bitokeje bakavuga ati twebwe twashizemo amafaranga yacu dukunda urubyiruko turifuza ko mukora ikintu kizima turabibakorera so kuvuga ngo ni mutualité mahoro hari ibikorwa by'ibikorwa byiza mu bwoko bw'abanyamurenge na mutualité igibikora iyo uri umuntu wa mahoro bakakwita mutualité baba bakugize umwanzi nicyo ubundi bashakaga kuvuga ko mahoro yateguye igikorwa mutualité inyura muri Ndayisenga Andre na murumuna we uretse ko murumuna wanjye sinzi impamvu bamuzanamo ni komisiyo yamuzanyemo bavuga ko bamukoresheje njyewe kuba mutualité ntacyo bishobora kubona ntwara ari icyemezo nahisemo kuba mahoro ntacyo bishobora kubona ntwara ari icyemezo nahisemo ntago ndi mutualité ntago ndi mahoro ntago nzi abanyamuryango cyangwa se ubuyobozi bwa mahoro ntago nzi ubuyobozi bwa mutualité nta nubwo nshaka kubamenya kubera ko okay kubamenya si ngombwa si amasosiyasiyo njyewe mbarizwamo n'amasosiyasiyo akorera muri Amerika ndajya kuyivangamo kubera iki bavuga ko naje kwica amatora ubundi ikibazo ubanza kwibaza ari amatora mu gupfa ni njye wabihombeyemo impamvu mbivuga ni ukubera iki ni njye wari ufite abantu benshi kuri uriya munsi hariya ni ukuvuga rero ntago nari kwica amatora kubera ko nari maze kubona ko abantu bari buntore nari kuza ahubwo ngatsinda amatora noneho mutualité igatsinda iza kuba ari mutualité yari yantumye urumva ahubwo uri uwa mahoro washinja komisiyo ko ari ya mutualité ubundi iyo ubona ko zari inyungu zawe uvuga ko ari we wabihombeyemo iyo mwemero uri ya petit frere wagakuramo ijwi imbere y'uko amatora ntiyari gukomeza ukabigiriramo inyungu n'ubundi niba mutualité itari gushyigikiye ariko komisiyo yari imaze kwanzura ko bakuyeho uriya mwanya petit frere we ntiyari ikibazo mbere y'uko amatora ahagarara yari amaze kuvamo ibyo ntabwo byari ikibazo so reka dusobanure iki kintu hano iyo abantu baje mutualité isa nk'aho yabaye igitutsi mu banyamurenge tuvugishe ukuri abantu bari muri asosiyasiyo y'amahoro babona ko mutualité yabaye igitutsi n'abantu bari muri mutualité bakabona ko mahoro ari igitutsi so niba banyita mutualité abo bantu rero ni mahoro ariko wakwibaza ese ubundi ndamutse nshigikiwe na mutualité hari icyaha cyaba kirimo si umunyamurenge mutualité si y'abanyamurenge siyobowe n'abanyamurenge nubwo ntabaza ndamutse nshigikiwe na mahoro hari ikibazo cyaba kirimo si abanyamurenge simba ngiye gusavinga abanyamurenge so uwanshigikira wese nubwo nta muntu n'umwe wanshigikiye nta nubwo ntekereza ko hari n'uwashigikiye undi ariko niba nahari nta n'impamvu yo kubikora wihisha njyewe mutualité iramutse ije kunshigikira ntabwo nabihisha kuko ni asosiyasiyo yemewe kandi y'abanyamurenge keretse mumbwira ngo mutualité n'abanzi b'abanyamurenge nuko nabonye bamwe basigaye babivuga ngo umwanzi wa mbere w'umunyamurenge ni mutualité ibintu njyewe umuntu ubivuga wese ndamugaya imyumvire y'umuntu ntabwo igomba kukugira umwanzi wundi imyumvire yanjye ntabwo igomba gutuma mba umwanzi wawe cyangwa imyumvire yawe ntabwo igomba gutuma uba umwanzi wanjye iramutse hari umuntu wanshigikira tureke uretse na mutualité banyisega n'akagara sinzi niba ahubwo akagara na mutualité biri kumwe barabinyita ejo bundi muzumva bazagira hamwe banyite mayimaye so impamvu mbivuga ni uko birababaje ntabwo tugomba kubiseka njyewe wakagombye kubanza kuvuga ese ubundi ni iki what's behind ni iki kiri inyuma y'uyu Andre we yari ashaka kugaragaza gapangwa ni iki muganwa ni iki akaba ari icyumanza kureba ukamenya ni ikihe kiri buze twebwe ubwacu dushobora kureba kidufitiye akamaro ese bose ntabwo baba badufitiye akamaro bose birashoboka ko baba badufitiye akamaro ariko kubera ko bagomba kugira umuyobozi abandi nabo bakagira uburyo bashigikirana ariko kuvuga ngo ufashe Ndayisenga Andre umugize mutualité ufashe Ndayisenga Andre cyangwa murumuna umugize akagara
wa munsi twasohotse hariya bari kuvuga ngo twariye amafaranga y'akagara kugira ngo bigende gwe none se niba ari akagara twaje kwica amatora y'amahoro nibavugiga niba ari mahoro ikoresha amatora noneho abatari muri mahoro ntibajemo bazajye banshinja ati ngewe ese ubundi ninde babwiye ko ngenda ashobora kujya muri mahoro iramutsije wayijamo ninde babwira ko ntabwo nta association imwe iri hano ije yaje hano ninge zafata icyemezo cyo kujya muri mahoro cyangwa kujya muri mitwarita cyangwa kujya mu kagara ni association z'abanyamurenge rero niba zitumvikana ntiwumve ko umwe ari umwanzi wundi so abantu rero babivuga banshinja Sebakiana ntago muzi banshinja akagara niba kayobowe nande ntago muzi gusa njyewe nibyo byose ahubwo no mu kintu nari ndimo nshaka ko kitagomba kubaho nukumva ko urubyiruko rwa Kenya rugiye kuzamo division zishingiye ku ma association runaka kandi abantu bakabitiza umurindi nta nubwo tugomba kubyemera niba association zishaka kuza gukorera hano muri Kenya nizize ku mugaragaro nta uzanze niza abanyamurenge ziri gukora ibikorwa by'abanyamurenge zigakorera abanyamurenge ureke gufata umuntu ushaka kumwangisha abandi umwangisha umwitirire bari ushaka kumugira igitutsi bari kubera ko wenda wabagize igitutsi so ahantu muriye na mitwarite nta muriye na mahoro nta muriye na kagara ahubwo iyo zombi waruvuze zishaka kuza mu basore b'abanyamurenge hari amakuru ari hanze n'ubundi avuga ko ku minsi 16 niba nibuka neza kwa 12 harandi matora y'urubyiruko rw'abanyamurenge ese mwebwe tugarutse nyuma gatoya aya ngaya yapfuye afite kuzasubirwamo cyangwa byararangiye nuko nyine abantu bategereje ari mu kwa 12 ndasubiza ibibazo bibiri aya matora yo ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 narayumvise ntago nayo bayemo nta nubwo nzi buryo yateguwemo nzi ko ntago araba sinzi buryo ari gutegurwamo icyo nshatse kuvuga ayo nabayemo nariye ahubwo ko numva se bavuga ko ariyo mu kwa 12 ari ya mitwarite none ngiye bari kunzana mu hariya guteza bavuga ko nyine wishaya ya mbere kugira ngo uzabe muri ariya ya kabiri ariya ya mbere ze ninjye wari wayateguye ngo ndayica ushobora kuba harabigizemo uruhare kuyica kuko akavuyo katurutse muri mwebwe none se ko njye nari ndi mu nama yo kongera gutegura ndi gutegura andi matora kugira ngo nzayica murateganya ko ashobora kuba ryari ayo ngayo muri gutegura nicyo nari ngiye gusubiza nagihereyeho mbere komisiyo twanditse ibaruwa nisubiza iyo komisiyo tuzicara tuganire nyuma muri ibyo biganiro niho hazava umwanzuro nje ku giti cyanje ndumva amatora yategurwa na Siberka nje nk'umukandida kuko turi abanyamurenge dufite komite y'abanyamurenge tukagira na Shalom ihagarariye abayobozi b'amakanisa nabo bagira ijambo muri community so rero babihe Siberka ibyo byo mu kwa 12 reka mbabwire ikintu kimwe biraza kubyorosha icyo kibazo mbajije narakibajije abakandida bose agase ko turi mu bumwe n'ubwiyunge kubera iki bari abantu bo mu kwa 12 tutabazana nabo tukicara tukaganira ku meza imwe tugakora ibikorwa kimwe natangajwe no kubona umuntu ari kumbwira ngo emizo n'umwanzi w'abatabazi iryo jambo ryaravuzwe imbere y'abantu 15 ngo emizo iwe ntago twakorana kubera iki ngo arwanye ubutabazi ukibaza emizo arwanye ubutabazi gute okay iyo usabye ibisobanuro byo kurwanya ubutabazi baguha details itabaho ngo ntago twumvikana ngo ntago tugira gute sase kutumvikana n'umuntu bihindutse gute kurwanya ubutabazi nangeje bonde ntibaza batungure bari kuvuga ngo ndi kurwanya ubutabazi kubera ko wenda ntari muri systeme y'agatsiko icyo ni kimwe njyewe nemera ko icyo nanasaba Siberka nifate urubyiruko twese hamwe aya matora ari gutegurwa niba binahari nayo yandi nayo niba hari bakore amatora amwe ntabwo ari ihame ngo bayashire mu kwa 12 bayashire mu kwa mbere bayashire mu kwa 11 bayashire ryari ariko aba matora y'urubyiruko kandi urwo rubyiruko ntabwo rega tugomba guhuza ibitekerezo ariko tugomba guhuza umurongo w'ibyo dukora icyo tugamije ni iki turagikora mu buhe buryo bamwe bagikora muri ubu buryo abandi bashyireho amakomite icyo navuga nk'ubuyobozi butandukanye mu nzego ariko dufite intego imwe so urumva rero niba tugeze hamwe umuntu agahaguruka akakwereka ko ariyo mu kwa 12 ari aya mitwarite kandi ngo umwanzi
umuntu agahaguruka imbere y'abantu akavuga ngo umwanzi w'abanyamurenge n'imitwalite, turacyafite ikibazo cy'imyumvire. Haracyari ikibazo mu banyamurenge twebwe cy'imyumvire, kandi tutagomba kugira uruhare ngo kikomeze kibe mu rubyiruko. Ibyo by'amasosiyasiyo mubishyire ku ruhande, baba ari abakora inyungu zabo cyangwa ari abadakora inyungu zabo, twebwe urubyiruko dushyire hamwe dukore ibikorwa bitureba bifite igihugu cyacu ubu ngubu uyu munsi. Ab'igihugu ab'iwacu bakeneye ni urubyiruko twebwe, nitwe batabazi bakeneye, ariko ntabwo turi butabare tutari kumvikana. None se reka nguhe urugero, ariya matora iyo aza kuba urugero ngatsinda cyangwa undi mukandida wese agatsinda, mu kwa 12 hakaba nde, twese bakavuga ngo turatabaye, twananiye kumvikanira Kenya, mu nzira niho tuzumvikana tutabaye, tuzabanza kurwanira ahangaha za gafindo tutaragera mu bijabo. So igikenewe ntabwo ari ibyo by'amasosiyasiyo, igikenewe ni uko tuba hamwe dukora urubyiruko rumwe rudashingiye ku nyungu z'agatsiko, rudashingiye ku migambi kuri planification y'abantu runaka, bishingiye ku nyungu z'urubyiruko, ku bwumvikane, ku gushira hamwe. Andre, turi hafi kugana ku musozo, ariko hari amakomenti menshi nagiye mbona y'abantu wari ubikomojeho, y'abantu bari ruguru babatabazi bavuga bati muve mu bintu by'amagambo, mutabare, mukore ibikorwa n'ibiki. Ndashaka kubaza nk'umukandida n'ubundi amatora aracakomeje, ushobora gutambuka, mwumva ibingibi turimo byo kugira ngo ibintu bigende neza, amatora bifite iyihe nyungu akarere kacu tukomokamo, ko ariko cyane cyane turwanirira, kuko nizo mbaraga zacu, waba w'umuntu buriya haba haruta byose. Nabonye abantu bavuga ngo urubyiruko rwo muri Kenya muri mu biki, amatora uko niyo muri kurwanira, turi gupfusha abantu, turi kurya abantu baraye hanze, baraye ku nkeke, barinze abasaza ngo badatemwa, mwebwe muri kurwanira mu matora. Ariko abantu bibagiza yuko ubwoko bwa Israheli buva mu Giputa bwari bufite Mose wari ubayoboye, agiye gupfa yashizeho ba Kalebu. So bivuze iki? Agiye gupfa ntiyapfuye, Imana yabanje kumubwira ko agomba gusigaho abazamusigariraho. Kubera iki? Hano uru rubyiruko turabizi neza ko ubu twavuga ko ni nk'ikiraro gikamira iwacu mu bijyanye n'umusahada cyangwa se mu bijyanye n'ubutabazi. Rero kuvuga ngo uri kubwira abantu batabare badashobora kwiyoorganiza, badafite ubuyobozi, badafite ahantu bari buhurire, ubwo se urumva atari imbaraga uri gutakaza, ahubwo bizagusaba energy nyinshi kubwira abantu, kumvisha abantu ikibazo cy'ubutabazi utanafite nabo nibura ujye kubara. Step ya mbere yari ikwiriye, impamvu mvuga ko aya matora ngewe ku giti cyanje mbona ko akwiriye, tugomba kugira ubuyobozi. Ubwo buyobozi bukaje mu murongo w'ubutabazi, bukaje mu murongo wo kumvisha urubyiruko gukunda igihugu. Reka mbaho urugero, uyu munsi urubyiruko dukeneye kugira ngo dutabare iwacu, 80% ntago babaye ruguru. Umuntu utarabaye ruguru, utarabaye mu misozi y'iminembwe, urumva ukuntu bizagusaba energy yo kumwumvisha ko agomba kuja gutabara iwabo. Azi ko iwabo yakuriye Butare, undi yakuriye ahangaha Cyanika, undi yakurira ahangaha mu Bugande, undi yakuriye mu Kanyosha, undi yakuriye Goma. So urumva uwo muntu kugira ngo uzabahuze badafite umuyobozi ubabwira ko baje gutabara, bizaba ikibazo. Ikintu cya mbere ahubwo na community ndetse n'abandi bose bari hanze bakagombye gushigikira urubyiruko rwa Kenya, mwebwe ikiraro kiri gukamira iwacu, mwegerane, mushire hamwe, muhuze, mugire intego imwe, mutabarire hamwe. So rero umuntu ubivuga gutyo mu by'ukuri yaba ari kwishuka, gusa ahubwo ni uko biri gutegurwa nabi, nibyo bitera ikibazo. Naho komite si ikibazo, n'abari ku rugamba bafite abayobozi, n'abo ngabo babivuga ubwabo bari muri za groupema babivuga. So rero none se ko hanariho mu kiraro, twavuga ko aricyo kiraro, ni gute cyo kiri mu buyobozi? Ahubwo niba kiri kwiyegeranya, ahubwo bakagombye kuvuga ngo mureke dufashe aba basore, inama njye natanga, mureke dufashe aba basore babashe kwishyira hamwe, bihurize hamwe, ibibazo by'ubwoko babikemurire hamwe, bareke kuzana gutandukana, kuko hariya niyo hari imbaraga. Ndaza kubibabwira, buriya gutandukana kwacu hano muri Kenya urubyiruko ni imbaraga z'umwanzi,
kuko gushira hamwe niko kutsindwa ku mwanzi hari abantu ahubwo bashobora kwihutira kudutandukanya baciye muri bamwe kugira ngo tudakomeza gushira hamwe kuko ikintu kizatuma urugamba rwose tuzatsinda nuko tuzakorera hamwe so rero umuntu uvuga ko uri kurwanya urubyiruko kwishira hamwe no kugira ubuyobozi abo ngo ni ufite ikibazo ahubwo mbere yuko tugana ku musozi sinzi niba mugenzi wanjye ari ikindi kibazo afite nyuma yabwo uze kugira inama ugira urubyiruko rwose rwose muri rusange okay mbere yuko ugira ico babwira aya matora naramukabayeho ikibazo cyaye bayemo wagisobanuye neza dutangira kugira ngapfe baramutse kandi wasabye ko cyber kigomba kubijamo iriya komisiyo yari munsi ya cyber kandi ko bimeze siko uri gusaba ko cyber kari ibijamo uriya cyber kandi ibijamo ntishobora ikongera ikabikora kuriya uko byagenze akaba ariko bikomeza kugenda kandi bira ntago byakozwe na cyber ka kari agati ko kari munsi yabo kari akaveho kare kibi kave mu bintu bitari ibyabo bavemo barekere urubyiruko be kuvuga ko ari urubyiruko yese ni urubyiruko ariko be gutekereza urubyiruko so siberika ntagishobora kunanirwa gutegura icyo gikorwa none se siberika mwigeze mwumva ivuga ko nane gutegura amatora y'urubyiruko akantu ushaka ko kumvikana kare hagati ko kabantu barindwi kateguye na siberika cange kishizeho kabanyiri gikorwa kari iteguye kitegurira amatora kitegurira komisiyo y'amatora kitegurira umukandida kitegurira planification yose karayikora bira feelinga ku munota wa nyuma so rero ntabwo bigomba ubundi nta nubwo ruko byakagombye gukora siberika yo ndabizi neza ifite abagabo abasaje abayobozi b'inzego zitandukanye bajye bakemura ibibazo biremereye bitaraka akabazo ko gushiraho komite y'urubyiruko ntabwo babinanirwa sasa niba bihe siberika ni icyifuzo cyanjye ariko nibwo bitanakozwe gutyo nibikorwe mu muco abanyamurenge bitorere urubyiruko rw'abanyamurenge bitorere umuyobozi wabo bashaka nta kindi so nkuko waruvuze inama natanga ubundi umuntu yatanga inama zitandukanye ariko reka mvuge ku kibazo cy'intambara ziri iwacu nuko ubungubu umuntu wese usigaye ukora ikiganiro navugiyemo ndayisengandire banze ikiganiro kidashobora kurangira ndayisengandire ndi umuntu uciriritse utanazwi abantu benshi ntibari bananze ni n'impungenge nari mfite z'uko niyamamaza ntabwo abantu bazanantora sinari nzi ko ahubwo nagira abantu banshigikira kuriya ariko reka ntange inama gutya mu by'ukuri igihugu cyacu kiri gusenyuka kandi ntabwo ari uyu munsi gusa intambara zica abanyamurenge zitangiye uyu munsi zimaze imyaka myinshi so nta n'icyizere gihari yuko izi ntambara zacu zizashira mu myaka icumi imyaka makumyabiri iri imbere kuko impamvu mvuga nta cyizere ni ukubera iki ni uko izi ntambara kugira ngo zikemuke ni twebwe abanyamurenge tuzagira uruhare 95% yo kugira ngo zirangire icya mbere ni ukuzahaguruka tukarwanira uburenganzira bwacu ikigozi cyose bizadusaba tukagitanga ari amaraso ari amafaranga ari ibitambo ari amatungo bigatangwa ariko abana bacu abuzukuru bacu abuzukuruza n'abandi bazaza bakaba mu gihugu cyabo bishimira iyo niyo mesaje ubundi nakagombye guha abanyamurenge muri rusange rero uburyo bigomba gukorwa ntabwo bizigera bikorwa ngo bibe successful tukiryana gutya tugomba kwicara tugahuza hamwe abanyapolitiki bagahuza n'inzego z'umutekano bagahuza n'abaturage bagahuza yewe n'abantu batanavuga rumwe nabo tugakemura ikibazo hamwe ikindi reka nsabe bari hano muri Kenya urubyiruko ruzazana impinduka mu bwoko bwacu nari nababwiye nka 80% cyangwa irenga ntabwo twakuriye umurenge ntabwo tuzi agaciro k'iwacu so birasaba ko abantu bigishwa rero kwigishwa iyi mesaje ndayiha abapasiteri n'ababishopu n'abanyiri makanisa n'abavugabutumwa niba uzi ukuri umuvugabutumwa nubona oporutinite yo kubwiriza ubutumwa nta cyaha kirimo gukundisha ubwoko bwanyu igihugu cyabo
nta cyaha kirimo nka Mose kujya kurwanira muri Egiputa ashaka gucura ubwoko mu gihugu cyabo. Abapasiteri uyu munsi mvuze ibyo gutaha iwacu byo kubwira urubyiruko gukunda bamfata nk'aho nazanye politike mu makanisa. Ese iyo politike mwebwe mubwiriza ni iyi? Si politike y'Imana. So rero nta politike y'Imana. Umwuka buri ukorera mu mubiri muzima, ntabwo umwuka wera ukorera mu mubiri wasenyutse. Ntabwo tuzavuga ubutumwa mu gihugu twasenyutse turi kurasa. Uyu munsi kuvuga ngo muri Ukraine hari wabona bateranye biragoye. So rero abantu bafate izo opportunity, izo chance babona, abavuga butumwa mubibwirize nta cyaha kirimo. Kukundisha abantu igihugu mubwire ba Gideon barwanye intambara, ba Dawidi umwami Bibiliya ivuga ngo dore umutima wanjye wishimira. Yageze ku bwami yararwanye intambara yaratsinze abafilisitiya. None se ni gute twebwe tutatsinda amayimayi? None tukajya tubwiriza tukavuga ati twe akuvuga ngo Dawidi yatsinze abafilisitiya, tukajya tuvuga ati makanika yatsinze amayimayi. Hari igitangaza kirimo makanika ni umukozi, ni umuntu w'Imana yararemwe n'Imana, ari mu mwuka w'Imana. Okay, niwe ntanzeho urugero ariko ni ukuvuga kurare runaka tudashobora kumushyira hariya tukajya tumudusabira umuryango w'umugisha kubera ikintu yagize ku bwoko. Mwitinya kuvuga ijambo ry'Imana, I mean mwitinya kuvuga iby'ubwoko mu ijambo ry'Imana. Mubivuge aho ngaho, ni mwebwe mufite urubyiruko benshi abapasiteri, ni mwebwe mufite umwanya uhagije. Uyu munsi iki kiganiro gishobora kurebwa n'abantu bakeya, ariko inyigisho zanyu murazibwiriza du lundi au dimanche. Mubwire abo bantu, mubwire urubyiruko, mudukundisha igihugu twebwe tutabayemo. Njyewe nta muntu wankundisha igihugu, ariko iyo nica nkamenya ko mukuru wanjye yapfuye ari koronel ari kurwanira igihugu, inzi icyo bivuze? Uyu munsi inzi icyo ubuzima bwiwe buvuze? So urumva rero ikintu gihari ni iki? Abayobozi b'amakanisa, abavugabutumwa, umunsi nyine nzatangira kuvuga ubutumwa 80% zaba ari politike, 20% ni ijambo rye. Ni ugusoma intambara zabaye muri Bibiliya hanyuma tukabwiriza intambara ziri kubera mu minembwe. Kandi ejo bundi nawe nyari n'umupasiteri Rutege Gedeon yari kubibwira, iyo ajya nabibwirizaho. Kandi ntabwo ari ukuvuga ngo wewe kubera kuri bishop cyangwa uri missionary ufite niwe ufite umwuka kumurusha. So nubwo buryo ikikenewe urubyiruko duhurizwe hamwe hano muri Kenya, tugira umusanzu dutanga ufatika financièrement na physiquement, tuhagaragare tunatange abatabashije kugenda batange nibura nayo mafaranga ageze abandi ku rugamba, batange izo nkweto abantu bambara bari kurwana, dushire hamwe. Ariko nituza n'ibintu by'amacakubiri biribuze kutugora. Reka ndakira twasoza ikiganiro. Reka dushimire Andre kuba yitabye Methodist TV ndetse na Paligent TV kugira ngo tuganirize abantu bibazagaho byinshi kuri ibi bintu bigiye bitandukanye dore ko iminsi yari naciyeho. Ndashimira mugenzi wanjye rero twari turi kumwe mu kiganiro. Nshimira mwebwe mwese, yaba abakunzi ba Paligent TV ndetse n'abakunzi ba Methodist TV, mwese mwarebaga ikiganiro ndabashimiye. Muri rusange mukore subscribe kugira ngo ibikorwa byacu bikomeze bitere imbere. Murakoze cyane. Murakoze cyane nawe. Asante.